Amina. Batemiki. Mugende. Yesu ashimwe. Haleluya. Batemba. Nanjye ndasigara. Amina. Ariko nanjye sinaryama agase ugeze he bimeze bite ugeze he mucyerera reko bamubona ati turashize ati imodoka irahiye ati ndetse imbere bahiriyemo bagize bate bahiriyemo ahise nekereza mu kanya gatoya nekereza agaciro k'imodoka nekereza n'ibyo yari ihetse nekereza n'agaciro k'abantu yari itwaye kuko yarambuye atari imbere bo bagiriyemo ndangire sesenge nabwo Imana wenda imodoka ishyira ibirimo ariko mbona abantu mu kanya gatoya uriya baramamagaye ndamuramamagaye arimo kurira cyane ati imodoka irahiye ndangire namubaza nimbwira mwebwe ariko muvuyemo nimuvuyemo muri bazima mbwira niba muvuyemo mu marira menshi ati twe tuvuyemo ariko imodoka irahiye yarahiye ndangire namwe niceceka ubwo muvuyemo wenda nishakishe na Yesu ashimwe. Imibare yose ibyo napangaga byose ibitekerezo byose byerekeranye biteye hari ibyo nashakaga kunguka byose ubwo uriya mumagaraga n'amajwi y'abantu ati natwe tuvuyemo nabi twikubise hasi bamwe bavunaguritse bari banadutomeye bamwe barimo kuvuga ati nimuturere n'imodoka y'igitego ntabwo tubisubiramo yakoze arabwira ati twe tuvuyemo imodoka irahiye wenishe ntabwo nibwo muvuyemo kuko numva ukuntu imitungo ingahe Amina. Ariko kubw'imbabazi z'Imana kari mu nakoze agasimu ati uruhande rumwe rw'umupira nibwo hahiye hangiritse ibinini ati dushobora kubona abakarisi bakongera bagasanasana tugakomeza tukagenda Amina. Yesu ashimwe. Mu gitondo nibwo kuva byaba nibwo gerageje kugana n'umudamu ariko umunsi w'ejo tujya kororo hari mu ibare narahize nari naramubwiyeho ariko atarimo kubyakira neza nuko ejo rero ngiye kujya kororo ndamubwira ni rero niwamuvuga nahize kororo ni ngomba kujya kuhirwa nubwo byagenze kuriya ariko ngomba kujya kuhirwa nuko aragira mu ijambo rimwe ariko ati n'ubundi nari ipfuye bose ubikora uko ubyumva n'ubundi nari izene nari ipfuye Amina. Atari Yesu agufatiyeho atari Yesu wewe nyine ubundi tumeze nk'amahuri amahuri murayazi amagi murayazi amahuri ihuri se ifashe mu kiganza ubuzima bwawe niba buri mu kiganza cyawe natwe amahuri y'Imana tumeze nk'amahuri